inshuti zanjye mumeze mute mumeze neza yanagenda ndashima Imana muri byose ndizera namwe muri gahunda zanyu z'ubuzima ibintu byose bimeze ya muranyihanganira mbere urakegisiza hatwemeze tumenenganye kandi twiyemeje ko tugomba kuza bwangu ariko murabona ko ngerageje rero ubutaha kujya twita tujya gute tubanguka mubwire rero mumeze mute mumeze neza babyeyi ba papa urubyiruko rwacu bana bato nizere ko mumeze neza impamvu mvuga ko mumeze neza n'ukuri muzima sibyo kubera ko wowe undi wagiye wamaze kugera ahacecekerwa aho umuntu asinzira nyine ubuticura purani ze zarangiye ariko we nubwo bitameze neza nuko purani zawe zigikomeje uyu munsi biranga ejo ugerageze ndabaza ko iyo gusiza rero mujya mwumva amajwi y'abana bari kuvuga ku mpande nyine ababyeyi ni uko nguko sibyo murazi kwihangana gusa ndagerageza nanjye nzamura ijwi tubarushijwe sibyo hano rero nanjye meze neza ndumva nshaka ko tuganira ku bintu byiza babyeyi banguke niba ushaka ko tuganire ku bintu byiza abana bacu urubyiruko ruzavamo ababyeyi namwe ni mujye kure muzi mutera agatebe munyikize tuganire namwe mubwire ukuntu mubyumva sibyo rero uyu munsi nifuje ko tuganira nk'abamama mu buzima bwacu bwa buri munsi ababyeyi bahora baduhugurira kandi twateye n'intambwe yo kuba wumva ko umubyeyi hari ikintu yagerageza mu buryo bumwe cyangwa ubundi nawe navuge ngo ndi mu rugo gusa akagerageza byange ugerageza ariko urwane n'ubuzima ushakishe kugira ngo twese duhuze amaboko mu buryo bumwe cyangwa ubundi hama rero kandi uba usanga uko ababyeyi inshingano zabo bafite ababyeyi abapapa abamama bajya guhuza inshingano ariko by'umwihariko abamama bafite ibintu byinshi byo gukontorora bafite ibintu byinshi byo kwigaho deja ku bantu bamaze kubona abana no ku bantu mwashatse ariko mutarabona abana ni ukuri mukomere mwihangane ejo bizemera ejo uzakigira ejo uzaheka humura ntucike intege cyangwa ushake kwirwanirira cyangwa uca inyuma uwo mwashakanye bibi mwese mutegeranyirize hamwe nk'uko mwavuze ngo tugiye kugira gute kubaka umuryango ejo bundi ni ukuri uwo muryango muzawubaka byemere mubabone hama rero dusubiye inyuma gatoya ku byo turi kuvugaho ku babyeyi bamaze kubona abana ni ukuri muri ino si turi kwinjiramo hari kuza ibintu byinshi bitandukanye biri kudusaba kuba bizi dushakishirizamo iki bya bindi twavuze haruguru ubuzima kugira ngo dufatanye amaboko n'abantu ariko bigatuma turushaho kuba bizi cyane birenze tukibagirwa bya bibondo ba mama bagenzi banjye mubihuza gute ugasanga ushobora kuba wabyuka mu gatondo kare wagiye guhiga wenda ufite umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ugufasha abana cyangwa abana bagiye ku ishuri uratashye unaniwe ugiye mu kuryama ntabwo abana bari kukubona noneho ufite babana b'urubyiruko babana bamaze gukura uravuga ati bariya bariyizi wa wundi muto ntabwo uri kumenya situwasiyo ukuntu ameze ntabwo uzi ngo ese ari kwifiringa gute byibura nta nubwo waramukangura ngo umurebe nawe urananiwe urashaka kwita ku wo mwashakanye urashaka kwita ku tuntu runaka ejo muri gutegura ibyo uzakora mu kazi ariko kuko uzi neza ko hari umuntu wavuze ngo uyu muntu ari kumwe n'abana nawe wabaye bize ntabwo uri kubyitaho ntabwo uri kubifiringa uri kuvuga ati uko biri kose tubwindane petite siteri wawe ni murumuna wawe uravuga ati murumuna wanjye ntabwo yafata abana nabi ni amaraso yanjye cyangwa se ni umuntu tuziranye kuva na kera ndamuzi nashatse turi kumwe umutantina nashatse turi kumwe arabizi ukuntu abigenza tumaranye igihe inshuti yanjye ntabwo yabigenza nabi ni umuntu uko nawe wageraho ugacikwa mu tuntu runaka we yacikwa birenze kuko feelings z'umwana n'umubyeyi buriya hari igihe kigera akamubaho nk'urugero ukavuga ngo uko biri kose bitewe n'iyi temperature umwana
n'iki kirere uko kimeze, umwana arashyushye cyane, reka ngerageza aka gapira ngakuremo, kandi koko wamwigira ugasanga ari byo. Feelings zawe uzumva cyane n'umwana muba mukururana, aha hanze uzana bireba, ushobora no kuba udahari ukavuga ati umwana ameze ati, kumbe waba uri kuvugisha umuntu bari kumwe, ugasanga umwana yarize yahogoye. Kubera iki? Amarangamutima yawe n'umwana biregeranye cyane, birakururana. Ariko icyo gihe uri byiza cyane mu kazi k'abandi, uzajya kuri telefone kandi barakubujije mu mategeko yo mu kazi ibyo bintu bitarimo, uzajya kubaza ngo bimeze gute, ngo sababu gani z'ibiki n'ibiki kandi ni ukuri abana bacu bari kwangirikira hahandi hasi. Ugasanga na rwa rubyiruko rwacu, wa mwana umaze kwigira ejuru ntabwo ari kubasha kukuganiriza, uri kwangiza umuryango wawe. Ejo ugasanga uri kureba shari ka kazi wari uri kurwanira kugira kabemo neza, kontiri ikarangira ntibara kugira icyizere ko wigomwe, kandi umuryango warahangirikiye. Ugasanga even nikaba ari n'akawe mu gihe runaka uraferinze kararangiye, umuryango wawe warononekaye. Niba ari umwana wasiganywe ibiyobyabwenge, niba ari umukobwa asigaye ajya mu mico mibi, yarangiritse, byinshi byaramumenyereye bitagakwiye kumumenyera, byonona ubuzima bwe. Reka mbabwire, duhuze ubuzima bwacu n'abacu, bigenzure neza. Umutware washaka utazabikubwiraho cyane, atavuga ati se umudamu wanjye ajya ndi kumujajinga. Even ushobora kuba uri umubyeyi w'ibana, ndababwira na ba papa muba muri kumwe n'abana cyane kurusha abamama. Hari abantu bagira ibyago, abapapa bakaba aribo basigarana abana, bakanafata decision bakavuga ati njyewe nta n'umuntu nze gushaka, reka ndwane ku bana banjye n'imirimo yanjye. Babandi tugeneye kuba abana hafi, ushobora no kuba ari umwana wasigaranye mu buryo bumwe cyangwa runaka, ariko ukaba uhura n'izo mbogamizi zo gushaka imibereho, cyangwa se ukaba uri umubyeyi uvuga ngo nanjye narakuze narireze, ntabwo nari kumwe n'ababyeyi kandi nabayeho, nkaswe ngewe utaha nkamumenyera iki n'iki, ngewe narikuze ndimenya. Inshuti yanjye, ntabwo umwana akwiye kuba muri association wabayemo ngo nawe ubyageze ku, ngo nawe byageze ku, ngo iminsi izamwigisha. No, ongera usubize amaso inyuma. Aba bana turera twifuza kuzababonamo ikintu cy'agaciro nk'uko nawe ababyeyi bawe bifuza kuzajya kubonamo. Dushobora no kuba waravutse ukisanga ugatoragurwa ahantu runaka umubyeyi yagutaye, komera, sibyo? Ariko noneho wowe haranira kuzavamo umuntu muzima, ukavuga ati niba naraciye mu bintu nk'ibi, niba nanjye ntaragize amahirwe yo kubaho gutya, ariko umwana uzagirirwa amahirwe yo kuvukira mu biganza byanjye, reka azishimire kuba yarangize muri ubu buzima. Yes, bibaho cyane rwose, ukavuga ati uko biri kose wenda nshobora kuzamuha amateka yanjye y'ubuzima ashaririye, ariko byibura reka avuga ati wagize imbaraga zingana iki zo gutuma ngiye nkura gutya, zo kwisanga gutya, sibyo? Ndakwinginze wowe mu byo ukora, mu byo uvuga, haranira kuba wavuga ngo uko biri kose hari umuntu nifuza kuzabonamo ikintu kizima. Hari igihe n'umubyeyi urwana ukavuga ati mwana ndashaka kukubera mwiza, ndashaka kukwitaho, ndashaka ko ntacyo ubura kugira ngo ejo uzabone ikintu kizima, uwo mwana akakwangira, ariko wagerageje. Noneho byinshi biri kunanirana, twe tutanabyitayeho, ntabwo tuba twabyitayeho. Ganiriza abana bawe, bakunde, iga nyine kumva ko banyotewe, reba akazi, imirimo yawe ukora, niba ushaka kuyituma uyisanisha no kwita ku bana bawe. Abana hari ukuntu bagira ibyishimo utapfa kubonera ahandi. Abana hari ukuntu bafitemo akabanga, bana kuri senta ni akabanga Imana yabaremanye, batanga ibyishimo ukuntu wowe utabasha kugira gute kubisobanura cyangwa utayibonera ahandi. Yego, ngo kandi buriya ngiyo ukunda umuntu mubana abibonera uko ufata abana be. Hari n'ababyeyi mwiha gusekurana mukashaka kuvuga ati uyu mubyeyi arabizi, ndabizi ko akunda abana, nambwira nayo ngahita nomokera umwana ndetse n'amarangamutima mubabaza somehow, uwo mwana uri kumukomeretsa kuko arabizi ko atari wowe mwagiranye ikibazo, ariko uri kumukomeretsa. Rero no mu mico yacu tugira cyo kutita ku bana turi kubakomeretsa, tubereka ko tutabitayeho,
kurya no kunywa ntabwo bigaragaza ko umuntu ameze neza, wamukunze. Yego inzara iraryana, nabwo kumubwira ko umukunda ashonje, urwo rukundo nyine aba avuga ati nibyo koko urankunda, ariko mama ndashonje, papa ndashonje. Rero niyo umwana ari kukubwira ikintu uri kurusha kumuha biragoye, ariko ndababwiza ukuri, aba bana iyo bakuze bageraho bakatubaza impamvu kubera iki wita kuri ibi gusa, kuki uba uri mu kazi gusa, kubera iki uba uhugiye muri ibi gusa, ko mbona utanyitayeho nyine. Ukabona umwana yatangiye kubikontaho. Fata imirimo yawe, fata akazi kawe, fata ibikorwa byawe, wige kubimanaginga, ubone uko ubihuza no kwita ku bana bawe. Ndabinginze muze kwihangana urusaku rw'abana nyine bari gukina, sibyo? Fata ubuzima bwawe, fata ibikorwa byawe, fata umunsi wawe, ugire akanya uririmbira abana, muganire. Niba ari rwa rubyiruko rwaba abana bamaze kugera hejuru b'abakobwa ubegere, wumva abakopi bari kumwe. Ese kuki mutinya kubyumva? Impamvu ababyeyi bamwe na bamwe rero tujya kure y'abana bacu bamaze kwigira hejuru, hari ibyo baba batinya kumva n'amatwi yabo, nyamara abana babo bakaba babibwira abandi. Ni rwo rugero, we niba biciyemo se byumva, ahubwo mubasha kuvuga ati mubashije kuba yamenya ngo uyu muri kumwe ateye uko, uyu muri kumwe ushaka kuzagenda gutya. Nyine twige kumva bya bintu byose bitubabaza, bidushimisha, kugira tubashe kubigorora tubifashijwemo n'Imana no gusenga, bibashe kugera mu murongo muzima. Ariko mubyeyi, toza umwana inzira ikwiriye, muha umwanya, y'amafaranga azarangira, ariko imico myiza ntahazabona ayivoma kuko utayimuhaye. Niba ukunda agacupa kandi shyira ku ruhande, igakwereka abana imico mizima. Ndabinginze, hari ababyeyi bavuga ngo ngiye ngo kuva kera ngo nyine umukobwa ngo nakundaga ngo kwimerera uko, ngo nakunda kwiyambarira uko, wega nta kintu biba bitwaye. Kandi umwana yabireba, umuntu yacara akamureba, baturarandebera umwana iki. Menya ikigero urimo n'icyo urimo, menya ibyo turi kwinjiramo. Dufite amarisike y'ibintu byinshi, dufite ibintu byinshi, ubusakirizi ibintu byinshi, imbogamizi ni nyinshi, ariko twige no kumenya uko tubyitwaramo. Mu by'ukuri n'ibyanga ariko tuzabe twagerageje, tubashe kurema abana bakwiriye b'ejo hazaza. Kandi icya mbere mu by'ukora wabivuga, wabikora, warwana ishyaka, wakwitoza mu mico yawe, wakwitoza ukabona umwanya. Ariko umwana atazi gusenga, atazi kumenya ko kubaha Imana icyo ari cyo mu buzima bwe, uko idini waba usengeramo ryose, uretse rya sekibi n'abakoresha ibibi, nibwe ntabwo turi kubivugaho, sibyo? Ariko muntu uzi yuko gusenga Imana yo mu ijuru, uzi ko ari izindi mbaraga ubiboneramo byose, hariho hari uburinzi, aho hari inkomezi, muri byose uzabanza kurwana ku mwana wawe kumenya Imana, kuko cyagihe uzaba waritabye Imana, cyagihe ubuzima buzaba bwaranze, azanyurwa no kumenya Imana, aziyegereza ya Mana muri byose, bimubashishe kunyurwa muri ya Mana, bimubashishe kumva ko icyo atabonye uyu munsi ejo azakibona, bimubashishe kumva ko ubuzima ari kurwana nabwo we atabyishoboza, ahubwo azabishobozwa n'Imana. Huguka muguke nyabo, huguka, kanguka, twite ku nshingano zacu zo kumenya abana bacu, kuko hari byinshi umwana anyuramo akavuga ati ariko mama ntabwo wambwiye, ntusima nayo kukubwira gute, si papa ntabwo njye nari mbizi, none se ko mama udahari, njye nagerageje kubikora, njye numvaga nyine mu bwenge bwanjye bwampaga ko ari uko ngomba kubigenza, si mwindenganya, ukumva amakosa yose ari ku buzima bwawe. Babyeyi, uri mwiza, ufite inama nziza, nubwo wahuye n'ibikomere bigukomeretsa, ariko ndakubwiza ukuri, ikikurimo ni icy'agaciro. Gerageza igihe umwana wawe nawe abashe kugisangiza undi. Reka mbabwire akantu kamwe twegera ku musozo. Hari abantu bambwiye ngo ni iminota mike, mujye munyihangana ariko gake gake, sibyo? Ngomba kubikosora. Reka mbabwire, nagomba nshaka kubarambira, sibyo? Niyo mpamvu bagerageza gukora iminota mike. Hari akantu nshaka kuvuga twegera ku musozo, sibyo? Wa mwana wawe numuha ibyishimo, muri we ukamubibamo urubuto rw'umunezero. Nagera no kuri wa mwana
uri ahantu ahora ababaye mu muryango utishima habe na gato, azamusiga umunezero. Yes. Niba wamwigishije ngo urukundo nyakuri, kwita kuri bagenzi bawe, kumenya gusangira, guca bugufi, ukamwigisha ati gutukana undi ntagutuke nagaruka utabuze ubwenge, wa mwana akabyigisha undi, ndababwiza ukuri azaba ari gutanga umusaruro. Wa wundi abyigisha azajya ahora amwegereza, mwigireho ibizima, n'undi agenda abisiga uwundi. Usange niba umwana wawe yigishije undi by'ukuri by'urukundo ruzima, agenda no muri wa muryango we uhora ubona ari ingumi batazi guseka n'iki, abibasige. Usanga uri kuramira abuzi n'abo utazi. Twige kwegera abana, twige kubakunda. Mubyeyi wikwita ngo kuri viziyo ngo ushake kwiyongeza itabi wongere n'inzoga imbere y'amaso y'abana bawe, wishaka kugenda ku bibaya runaka, ku biyaga runaka, ku misozi runaka wiyambitse ubusa ngo niyosi, ngo uri gufata amashuti. Oya, ntago ari yose. Hari indi si utari uri kwirengagiza y'agaciro ku buzima bwawe n'abawe. Yes, umubiri wawe si ngombwa ko expose ahantu hose. Barabizi ko uri mwiza, imiterere ya kimama ni imwe, ya gipapa ni imwe. Kubera iki? Kubera icyo ushaka kwigira uko nguko? Umwana wawe nabikora ufata umunyavu. Dufite ibintu byinshi byo gukosora. Erega twabaye ababyeyi, wibyirengagiza ko turi ababyeyi. Ushaka kugira umukobwa uri umumama, wishaka kwigira umwana muto kandi uri umubyeyi ukuze. Menya urungano rwawe, umenye uko ubyitwaramo. Warusha kumwanga kura wenyine ntibimbwire. Si yanjye iminsi iragenda. Yego hari abantu bafite imyaka nka 50 ukagira ngo afite 20, ariko muri iyi minsi yaragiye, sibyo? Imana ibidufashemo hamwe n'Imana ibintu byose bizagenda neza. Twigire kubikosora, twigire kubishyiramo imbaraga, ibintu byose bizakunda. Imana yo mu ijuru ibahire. Umbwire uko ubyumva muri comment, dusubire kundi munsi. Ndabakunda. Imana mu ijuru ibagire neza muri byose. Imana ibaha ubwenge bwo kumenya uko nanjye bume tuganiriza abacu, twerekana urukundo. Ntitwite ku iterambere, ntitwite ku bigezweho, ntitwite ku mashuti, ntitwite ku ma Instagram, ku bintu byose byacu dushaka gupostingaho, ngo twibuke umuco tugomba gutoza abacu bakawukurana bashize amanga. Ndetse mu bakristu, mu bantu ari bo bose, mu bayisilamu, icyo dusabwa ni urukundo ruzima, ni umuco muzima. Buriya umuco w'iwacu nawo ntago ari ukujya kwiyandavuza, oya ni ukwiyubaha. Amplisi noneho ku muntu wamenye Imana mu gusenga, kuyubahisha bisaba nawe kuba wiyubashye. Imana mu ijuru ibahire kandi muhirwe muri byose. Tuba ababyeyi beza mu rukundo, ababyeyi batari gito, ababyeyi buje ubuntu n'urugwiro muri bose, atari mu bo twabyaye gusa, ahubwo no muri bose. Murakoze cyane. Bye. Mwibuke mukande subscribe. Bye. I love you.